길이니 마하. 땅은 지라 이 물전이 오마. 땅은 지라 이 물전이 오마.
kimwe n'abazi ko bakize kera ariko bakaba batarigize babera abahamya Yesu kwizadukiza kugira ngo tumubere abahamya ubwo abo bakize kera bo batangire baze n'ubwo ariko dore ibyo Yesu adukoreye none hari umutaji uryamira umusaya w'iburyo kuko umutwe w'umusaya w'iburyo ubukurya uburyo haryamira urakize ariko Yesu yakizije uburwayi bunyuranye bw'imitwe uwo ngo yarahagarariye abandi benshi bakize imitwe mukoma amashyi kubera umutwe ukomye amashyi muranzubaza dore ibyo mbabuza n'ibyo gukora nikoma amashyi kuko biba cyari gishita mubanze mutege amatwi mwumve noneho rero hari abantu bamugariye kubera ibikanu ubwo wakoze agasida akavunika ibikanu agahita amugana urakize bari kugenderaga mu kagare numva ngo umuntu ugendera mu kagare yaravunitse ibikanu kubera sida nyine urakize undi nawe ugendera mu kagare kubera ko yatangiye kumuganira ngo ibikanu biragenda kugeza yicaye mu kagare abantu barakize ariko n'abandi bari bafite ibibazo by'ibikanu muri rusange bakora imyitozo murasanga mwakize hari umuntu wari ufite ijisho ry'ibumoso rihumye yareshaga iry'iburyo gusa funga iry'iburyo urasanga iry'ibumoso na ryo ryabonye hari umuntu wari ufite ugutwi kw'iburyo kurimo ikibyimba ntiwakumvishaga wumvishaga ugutwi kw'ibumoso gusa kora kuri icyo kibyimba mu gutwi kwawe urasanga cyagiye hari umugore wabyaraga yonsa ubyaye kabiri ni ukuri ndi wose ukabona abandi babyeyi baronsa wowe uri gushakisha amata y'uwo mwana wari ufite agahinda basabye ku mwana niba ubona ko ugomba kubyara sinonse kuki umpa kubyara babarira uwa gatatu azaze munsi uwa gatatu uzamunsa kuko ukize ubwo ayo mashereka hanyuma hari wari ufite ibisebe ku mboko uguze amabere wari ufiteho ibishyimba kandi hari umuntu wakize kanseri yo yariri mu mabere yombi no mu bihaha no mu mabere yombi ufitemo kanseri urakize yeza akije kanseri y'ubwonko yeza akije kanseri y'amaraso kanseri ya prostate kanseri y'uruhu izo kanseri zirakize yezu yakijije uburwayi bunyuranye bw'impyiko yaba iy'ibumoso yaba iy'iburyo zaba zombi yezu yitaye ku kibazo cy'impyiko impyiko zikize hari umuntu wagize kanseri y'urwagashya umuntu wagize umuvuduko w'amaraso umuntu wagize amagufa yo mu bitugu ibitugu amagufa hano mu bitugu urakize kure imyitozo utajya gukora saga utababaye kandi Yesu yakizije amagufa yo mu mugongo umuntu wari ufite amagufa yose y'umugongo arwaye ameze nk'amungu amagufa yose amunguye mu mugongo n'uruti rw'umugongo urakize ariko Yesu yitaye ku bibazo by'amagufa y'imigongo muri rusange kuko ari imyitozo murasanga mu kizima hari abantu bagenderaga ku mbago bakize uhereye ku muntu wari ufite akaguru k'ibumoso kagurumanamo umuriro kagurumanagamo umuriro ku buryo utashobora kugakandagiza byatumye ufata imbago ako kaguru karakize kandi uhagarariye abantu benshi bari bafite imbago hari abantu benshi bakize imvune uhereye ku muntu wavunitse akaguru k'iburyo nawe yagenderaga ku mbago uw'akaguru k'iburyo kavunitse ahagarariye imvune nyinshi zakize noneho ariko hari abantu bavuze ngo bari bafite bagenderaga mu tugare bavugaye ubumuga bugatuma bagendera mu tugare reka iyo mudakoze imyitozo Yesu nawe ashaka paritisipasiyo yapfumye Yesu yari yikirije ati ikintu cyo kuvuga mu cyuzi cya sirobe impumyi iragenda igeze ibintu kiribona Yesu ashobora kugukiza ariko nakubwira ngo kure imyitozo hari umukecuru
wajenda kwa na mirejebu mweto. Hamuna ndavu kani, hamuna kwa na mirejebu mweto, uchizi. Haka kuzee mera, nuna taa hayu na mirejebu mweto, kumugoro wa yunga chenebu inanguro. Uko inanguro, ajena, sabo, tuja njewe, kukuna inachizi. Kize, ya saze njuro, inanguye, kukwe, mungo mwara mbuse. Hariko kukwe yaze kubikora, icho jie, jineo na mirejebu mweto. Nisiyeza kiza, abantu bari mutugane. Ariko numwe dakore imyitozo ngo mugerageze. None aba yakijije, ariko uzasanga muje kwanga uburyo yari njyewe gutagiye nari wari igikondo. Abo babagore kanseri z'ibitsina zakize. Hari umuntu wari urwaye umwijima, inda ye yaratumbaganye, nta kuntu we ndumva atarahangaha. Umva agatangira ahangaha, uwamusabye mu urwaye umwijima, inda ye yaratumbaganye. Kera ngo guturikana hanyuma noneho hari abantu bari bari muri koma mwasaba iki abantu bari muri koma mwasabye murasanga bavuge noneho ndetse gatoya hari umuntu wari urwaye abantu bari barwaye mu muhogo hari wari ufite umwego ukize wari ufite wari afite uburwayi bujyanye bwo mu muhogo wari warabaswe ntaki umuhogo urakize bari bafite ibise umuhogo batashobora kugira icyo babwira urakize niruza amacandwe murasanga mwakize yezu akijije uburwayi bw'amenyo hari umuntu wari urwaye gususumira ahari hose agenda asusumira yezu akijije indwara yo gususumira yezu akijije isereri yezu akijije indwara y'umutima uhereye ku muntu wari urwaye umutima uwo mutima wawe watumye unamugara ugendera mu kagare akize ngo ndetse ntibyumvikane ubwawe mutima kandi ugendera mu kagame ubwo ngubwo nguwo yakagombye guhaguruka cyangwa se uwamusabiye akabika uko kurasanga yahagurutse yezu yakije utwana twavukanye ubumuga mwasabiye hari utwana twavukanye indwara zigomba kubagwa umwana we yagombaga kubagwa kubera uburwayi yavukanye yakize aba mwagiye musabira utwana twavuga kubera ngo twavukanye uburwayi bugomba kubagwa mwasabiye ntibukibazwe noneho yezu yakijije umuntu wari ufite ikirenge cy'iburyo kibyimbaganye kandi arwaye na diyabete iyo diyabete bakize ariko abarwayi diyabete nabo muri rusange ntibari kumvisha yezu yakijije za diyabete hari umuntu w'igitsina gabo ujya kunyara kikaba ikibazo kuko arashungirwa akababara uburyo utinya kunywa amazi urakize yezu yakije igicuri yezu yakije indwara yo kwitura hasi hari umubyeyi ufite abana wabyaye abana batatu barasara ku buryo bavuga ku mwana ariko se yewe wayegejejeho umurindiro kuko byari abana batatu bose basare barakize barasabye barakize noneho iki ni cyo gikome hari umugore uri aha ngaha waragweshyira umugabo wawe ariko wowe ukeka ko ari cyo ari gukeka ko byari kukweshya ugakeka ko uwo mugabo wawe ari umusambanyi ngo hari umuvuzi uburyo ngo umuntu umusambanyi w'umusambanyi noneho bigezeho ndetse kuko we wabyemezaga uramuta ngo usigarane n'inshorekeza kandi umubeshya kuko yarakwihoreye yari kurambeshya umugore we uragenda umaze imyaka itatu waragiye yisigaranye abana we arabarira kugira ngo nawe akwereke ko amubeshya wagezeho wari uzi ko ngo zimwe nko mu nshorekeze ntizikaza mu rugo ntabyo wabonye yigumiye hamwe arakureka uragenda umaze imyaka itatu byari byarakuye ngo wibaze muzabigenza ntabwo muzamuhinguka imbere gute ko mbonye ko namubeshyeye yezu yagukije yaguhaye imbaraga za mbaraga zo gusaba imbabazi uduce bugufi genda urasanga yakwiteguye kandi noneho nawe uzahambe kuko hari ingo nyinshi zisenyuka kubera gukekerana kandi gukeka niko kwese ntukajye gukekerana kandi ushobora gusabira umuntu ariko ibyo wakoze byari by'ubusazi ngo ndagiye ukamusigira abana kandi n'ubugome ugira ngo umwumvishe
ariko nawe yarakwihoreye kandi abana ntacyo babona. Nyuma y'imyaka itatu nsubirayo kwicisha bugufi gusa usanga yazi yitabye ubuzima. Noneho hari abantu benshi rero bashoboye gutanga imbabazi, abandi bashoboye kugira bicisha bugufi ngo basabe imbabazi. Ni byiza, hari abantu Yesu yahaye amahoro ku mutima, Yesu yatanze amahoro mu ngo Mana. Hari abana b'inzi n'ababyeyi, ababyeyi b'inzi n'abana, abagabo n'abagore b'iyo nzi, nuko Yesu atanze amahoro mu ngo. Yesu yakijije agahinda, Yesu ubwihebe. Hari n'abantu bashakaga kwiyahura pe, kandi noneho hari abantu benshi bavuye mu biyobyabwenge bumvise bafashe ibyemezo bashyitse, bafashe ibyemezo byo kureka inzoga kwa sibavangira ibya shitani ibigendana nazo. Ariko urabona ukuntu dusigaye tuvuga amagambo menshi ku ruhande rw'abapolisi batangiye kudufatira ngo twambwiye, urasanga tuvuga ibigambo byinshi. Mana yanjye, iriya ni shitani yari yatuboheye ku nzoga. Vuna niyo turi kurwanya, ahubwo dushimire Imana ko abapolisi bari kudufasha rwose. Harimo abantu bagiye gukiranuka n'iyo shitani, harimo abafashe ibyemezo kuko inzoga zirasinda zabuze uburyo. Hari abantu umuntu Yesu yakijije indwara yo kuzana amagara, bajya kunywa bakazana amagara. Kandi hari indwara, hari abantu babwiwe ngo iyi ndwara ntishobora gukira. Abantu mwabwiwe ngo iyo ndwara yawe ntishobora gukira. Abo bantu bagiye babwirwa ngo iyo ndwara ntishobora gukira, kweza ari umukiza urasanga mwakize. Mwakize bagiye bumvirwa ngo indwara ntishobora gukira, mwakize. Noneho uburwayi bunyuranye bw'amagufa, cyangwa se amagufa, uburwayi bunyuranye mwakize. Hari umuntu urubavu rw'iburyo rwose rurabyimbye, baruryamiraga baryamiraga urubavu rw'iburyo rwose rubyimbye. Kanseri y'umwijima nayo yakize. Yesu atanze urubyaro ku bantu benshi, urubyaro ku bantu benshi. Yesu yakijije umurema. Hari umugore waryamanaga n'umugabo we ukababara, kandi abandi bo bavuga ngo bishimana n'abagabo babo, we ahubwo ukababara. Pajilisi urakize. Ubwo nawe ugiye kugira urugero n'umugabo wawe. Abantu nk'abazwe ntimukire, mukize muri benshi, bakwiza ari umukizanyo. Hari abazwe ntimwakira, mukize muri benshi. Hari abantu mwari mugite, umuntu wakunze akaboko k'iburyo karakize, ntacyo bagakoresha. Undi yari yarahushye akaboko k'iburyo nako karakize, ashimishiza karakura asanga kakize, kari kamugaye, akaboko k'iburyo kari kamugaye, undi yari yarabutse akaboko k'iburyo. Ariko Yesu yakijije ubumuga bunyuranye. Hari abantu bazamutse ku kwemera pe, bumvise ati oya, ariko nyine kuri Yesu agomba agira umwanya mu buzima bwanjye. Ni byiza utemberaga rwose ashidikanye, ariko mu badutse turahoya ndabibonye nagiye kubera umuhamya. Dusobora tumukorera ukagira ngo twarasaze twe, ubwo twamaze kumubona ni muzima. Abantu bose baba bari aha ngaha ukeka ko tuba twasaze, tuje gushaka Yesu kandi turemera ko ari muzima. Mwese mujye mushyira ku murongo rero, kandi noneho abahuye nawe ugende mugiye kumuhamya, nshimishijwe nabo ni kubona hano imbere nyine baje kumuhamya koko. Noneho wari urwaye guhumagira, genda yisakuka uhumeka neza urasanga wakize. Mbega bari bafite ibibazo byo guhumeka, hari undi wakize isepfu, isepfu urakugeza ntiwuriye umwuka. Hari kanseri y'amara yakize, kanseri y'ibifu, igifu yakize. Uburwayi bunyuranye bwo mu nda bwakize. Urumva rero Yesu akije ibintu byinshi. Noneho rero nongere bene nibuka ndabibabwira, ariko nubwo muri rusange ari ibintu byinshi. Ati yewe sintayigihe rwose, buye na Yesu uyu munsi
Kwana jisi taige buenaeza mwako yujuru tulebe. Luku, kawana hawa taige gozi mnesi mutashe mtuka mti. Buenaeza gozi, luku luku. Ujene mwje kumuham ya reo mkuti hawa suko mkwani kusina. Amahori wa? Amahori wa? Kwa narwa bakirizo tubishatse ibintu byose byahinduka guko shitane itubanje mwese agende rero ahumurira mugenzi bagahumuro kamahoro abataje ngende ubabwira uti amahoro iwanyu rwose amahoro iwacu mahoro mu rugo rwanjye ari reka tureve reka twese n'ibintu bijyana no kwemera nari ndi Burundi noneho umukecuru twari twa arasenderezwa asenderejwe kuko Burundi karisimatike yahageze nyuma noneho asenderejwe arataha ariko ataha avuga ati njyewe nasenderejwe pe mpuye na Yesu nasenderejwe ageze mu yasanga umwana we bamujyanye kwa muganga bati nyogokuru se kutashye utayehe ati umukazana wajyanye umwana muri Prince Regent ibitaro by'i Burundi koye umwana wanjye agiye ahitira mu bitaro umunsi wanjye abihe baramumwereka amuhumurira amuburambura n'ibiganza amusabira bucye muganga aje kureba uko abarwayi bameze ati umwana arwaye ikise ati ejo se ndimo nibyo bavuze ko arwaye ari mu kazana kwivuga ati kuko uyu mwana mbona ari muzima umwana ari muzima ni gutaha bahita bataha mbese ntiyari yaramusabiye dore namwe muhawe byose nahawe byose Buri wese ataha atagira ati uyu munsi ntawe byose basi ibintu bihinduke ngaho rero tujye kumva ubuhamya rero kandi mujye kugera vuba mutarondogora mujye kugera vuba mujye murasa ku ntego ndi mu kagari ni nshaka no kujya no kureba hanze wakiriye hehe baranyuriyeanereka kuri moto barahangeza ku bigo no kuva muri hehe kigali ya kwirebero waje gusengera ku babikira kwirebero niho wakiriye wagenderaga mu kagari noneho ikindi kiro cya kabiri ni uko baje gusanga mu hepatite nanone ejobundi masaka bakara bamamagaye bambwira yuko ko nayikize usibye yuko bampaye imiti ya miliyoni imwe na magana abiri imana ishimye yesu yakwitaye umuzi nishyize uburwayi ku matwi nahoraga ninda amashyira mu matwi ntabasha kumva ijambo ry'imana aho kugira ngo numve umuntu uri hano hitegereka nabashaga kureba ku munwa kugira ngo numve icyo agiye kumbwira murakoze nakiriwe muri paruwasi ya Kirugura imanaserari ya Butare imana ishimwe nuko Yesa imbaswe ashimye imana ko yankize indwara yo kuva kuva ntabyara narwara indwara yo kuva wakize indwara yo kuva ashimana imana ko yankuye mu muhanda nari nzeye uri umusazi wakiriye hehe nakiriye munsi y'imana mu masengesho akiri gikomeye amen kadoko ashimana imana ko yankuye Yesu gusa kadoko Imana ishimwe Amen Imana ishimwe Amen Alleluya Amen Yego ndashimira mwita mane zahari ndashimira Imana takana padre dukoje nzekibo Ndashimira kuri ibi byose n'ibyo hari ibyo ariko ndashimira imana ko nzi namwandikiye kuri mesaje mubwira ko nzi izi nzi kugenda nshimira imana byose n'ibyo ntabwo mfata nari mfite kujya mu buhinga ariko ndabizi ko mba imana ewishimye hari imbere ya padire wotare maze iminsi ndwaye umutwe w'ibikanu nanakoraho nkatoneka none nshimiye imana yuko padire zunguza wivuga ibigambo byinshi zunguza ubu none namusenyera umutwe n'umutima n'impyiko
Naipire transfer yo kujimasaka. No, nandu mfa, bisa nga awo mdare kwe ndos. Imani shimu, nukono. Ariko sumuzi. Umunaka na mezi nata. Nashatu mudamu. Mudamu mshatse. Umuryango wasanaza n'ibibazo no kudaje numva umuryango ndawanze nabona n'umuntu numva ngo ndi mwene wacu byonye numva muri byo bigize igikomere kidasanzwe ariko mu byo kubabarira ndawanze numva kubabarira numva biramvuna ariko nari mfite n'ikibazo cyo kudahumeka nahumekaga i Kigali iyo imvura yagwaga cyangwa se nta zuba nta mucyo muri wacu ntabwo nashoboraga kuva mu nzu ntabwo nabonaga umwuka wo guhumeka ariko byakize byo guhumeka numva no muri ibyo umutima wanjye urahumetse numva ba bantu bose bo mu muryango wanjye wose numva ahubwo nishimiye kongera kubabona numva nishimiye kongera kubabona rwose ngerayo duhure nabo kandi urabona wababariye ukira no ku mubiri ushobora guhumeka imbaraga z'imbabazi imana ishimwe cyane si ubwo se njye gusubirana n'umugore wawe rwose mubane neza undi tegereza umunwa Nari nyoko mbere maranye imyaka icumi umukecuru n'umuhungu we babeshyeye papa ngo yakoze jenoside baramufunze buri munsi nahoraga mvuga ngo mana we aho nzakubonera sinzi icyo nzakora ariko igihe twakoraga urugendo semawe kubabarira ubu ndumva nishimye genda ubasange ubabwire ko ubababariye hanyuma noneho ubagirire impuhwe numva ariko twavuganye nitwo tuzatsinda shitani nta kindi yego ngereza umunwa ariko nagahandu gatoya ntibagenye rebe abakobwa mwatewe inda n'abasore mwababariye mwabababariye kandi mwanabasabiye guhinduka mubaterefone murasanga benshi biteguye ahubwo kuzagirana ubukwe namwe kuko bumvise icyaha cyabo ndashima imana cyane nkigije uburwayi bw'amagufa y'umugongo imvune nguyu mukandara naringire umuntu ufite ubuhamya bwiza cyane yari afite igikandara yagize amagufa y'umugongo yari afite igikandara ari kugenda Manuka, Mai babaza bateye banje n'umuryango wanje kwangiza umusazi ibamvuze. Ndashimira n'Imana kuba naje ndi kunyiragira ako akaduha ni kugatera neza. Imana ishimika. Kuruko. I'm going to go to the house.
ariko shimye imana nubwo bitabereye hanga ariko nasabye imana yibwira ngo mana ntunyere ku mwana wawe nzagushima ariko shimye imana ko imbere y'iteraniro ringana gutya ko imana yanyeretse umwana wanjye ikindi shimye imana nubwo kuva nkiri umwana muto sinigeze ngira ibyishimo ariko kugira ngo mbone umwana wanjye yazaniye n'umubyeyi najya kunyibwira ngo mana n'umubyeyi ukafata neza nkajya neza nkabaho neza nanjye nzagushima nk'umubyeyi mwareka nkamubereka mukabona ukuntu imana yankoreye imirimo n'ibitangaza Yesu rero mugende mugiye kwambaza ko yirawe siko Yesu abantu bose ko Yesu ari umukiza reka rero noneho kubahirize Yesu mu sakramenti y'Ukaristiya yitwona nyuma ubushishiba Ubana n'Imana data mugategeka n'umwe bwa roho mutagatifu uko iri urabisimburana iteka